Ikaze kuri Rwanda 24 TV, televiziyo ikorera kuri murandasi. Tuzabana mu biganiro bitandukanye nka The Big Show, uzasangamo ubukungu, bizinesi ndetse na politiki. Talent Zone, aho tuzajya tuganira namwe mu banyempano bakizamuka, abasitari, ibyamamare, ubuzima babayemo. Ese bavuye he? Bageze he ngubu? Ese bifuza kugera he? Ushaka kumenya ubuzima bw'abasitari? Kurikirana Talent Zone. Mbese urifuza kumenya ibiri kuvugwa hanze biracyaracyara hirya no hino? Ndavuga ku mbuga nkoranyambaga cyangwa social media. Kurikirana The Trend News, aho tuzajya tubagezaho amakuru yo mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi yose. Street Quiz ni umwanya twahariye ibibazo bishingiye ku mateka, umuco, iyobokamana ndetse n'ubuzima busanzwe. Ese wowe uriteguye? Be ready, nawe turakugeraho. Byose wabisanga kuri Rwanda 24 TV. Be the first to watch us.